Kanya Kirehe abakorera cyangwa mutuye mu mujyi wa Kigali n'ahandi namwe inshuti z'akarere mutumiye mu nama nyungurano bitekerezo ku iterambere ry'akarere ka Kirehe tariki ya 2/2/2017 nyuma y'umukino wa volleyball uzahuza amakipe ya Kirehe na APR isayine kuri Petit Stade Remera saa 8 duhuriye muri Sports View Hotel nk'intaganzwa ya Kirehe ntubure cyangwa ngukererwe muri iyi nama kuko igitekerezo cyawe ari wo musingi dutegereje ngo duteze imbere akarere kacu dushyigikire ibyiza twagezeho